gute ndafuta na nunu iki gute ndafuta na nunu iki gute ndafuta na nunu mwiriwe bura bakobwa barankunda cyane n'ujanyishinge njye bakobwa barankunda ico kumba bwa ati nta numwe nakwemera imana za mufiance muzungu iyi phone ni Tecno Popo 5 Pro iyo phone ngo niki Tecno Popo 5 Pro ariko imana arashize Popo Popo 5 Tecno Popo 5 Pro papa nabonye ufite n'icyombo de kunywa nk'abenda gupfa uri kunywa aba ari gusezera isi je wahantu ngiye kuririmba bisaba ikibuga kinini imba atari ikibuga umva abantu ndabanyuramo Yes, reka nanjye mbasoze nze bifurize gukomeza kubwa neza aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi ndetse mbabwira ngo mukomeze mukuri subscribe kugira ngo twagure umuryango cyangwa se twagure abafana abari mu Rwanda abari mu nyengero z'u Rwanda cyangwa se abari muri diaspora abo mwese tuba twize neza kuma mudukurikiranye umunsi ku munsi ndetse n'ibitekerezo byanyu bitugeraho nsha kugira ngo nsabe kugira ngo uyu mutumirwa dufite uyu munsi bahere ku nkweto ye bazamuka gake gakeya uvuze ngo iki nako ndambara none sizi n'incongo ariko nshimi imana kuba igeze zanga yikora iyo costume biberanye n'inkweto z'incongo rero niba none wambaye gakostume gashyashya nari nambara se buriya mfite costume 11 Izo zose nizo ufite? Zose bamwe ni 11. Nese bakaba banze bayo bakuzimanire. Nese ubundi nese ino fanta ubundi bayita ngo iki? Se sitiro. Iki? Sitiro. Ni usanzwe unywa se? Fa ko wabiye sari fata nuko nkunda sitiro. Nuko nkunda umuceri. Ubiryo ukunda umuceri? Nani uwo banama? Basanga ngeze ku bantu. Ariko reka manze mbibwire nge nitwa dusenge imana Jean Baptiste kuri YouTube wandikanye Rudindiro official musaza Rose Muhando ubundi mfite cyane ngo nginde Nyarudindiro official musaza Rose Muhando kuri YouTube musaza wa Rose Muhando ubundi mfite cyane shato ari Nyarudindiro official musaza Rose Muhando ubwo noneho na nambaye costume ya mapeti agafoto ko nayo mbona wose mapeti riri mu rugo None hari n'indi cyano ya kabiri. Noneho uwandika Benedata Banyarudindiri. Inde? Benedata Banyarudindiri. Noneho hari inyuguti yana ku kazeru gatukura. Hari n'indi nanone dusenge imana Batista Nyarudindiri official musaza Rosa Muhanga. Iyo none ushira hiki. Ubwo rero igariho ifoto nshutamye ahantu mu rusengero. Nambaye costume nshasha igiye kumera nk'umuhondo kandi atari umuhondo izo ni cyano zanjye nza reka duhere kuyambira iyambira ushyira wiki yandi wambwiye ni indirimbo zanjye n'ubundi wose n'ibiganiro gucyo ureke ko zitarakora neza zizakora neza mfite mashini na kamera nice mu nzu yanjye kuko izo wundi nasenze imana iratsangira ngo ati mwana wanjye ngo waya biro byawe bwenyine ati ngo waya biro Ngiye kubona mbona ameza manini meza nicaye imbere ya mbwira imana ati imana y'ameza imana yacangira ngo ati ngo waya ameza manini yo muri biro ati ngo waya ibiro byawe uzakoresha cyano zawe kuko ngiye nzaguha inzu yawe igendanye n'igihe noneho nkaguha mashini na kamera noneho ugakontrola cyano zawe ari uzikontrola uri muri biro ubu munsi ni umuntu uzikontrola ninde munsi uzikontrola cyano zawe ngiye
kuko narabona amafaranga ningira mashini na kamera nzagura nzagenda ngura amasaha eh kuko utanga 1500 ukagura amasaha noneho abakazi baze bakigenda biyongera bande abakazi abasubscribe base akaninywera fata po nimba rikira ati nimwabimenye ibyo mvuga abakazi abakazi base namba subscribe naba naba kunse basi bakagenda biyongera waguza amasaha none mujye nagera mashini abasase bo bayita ngo iki amasaha amasaha nyine ni amasaha 4000 nyine bakurikijwa bite n'ukuntu waguza amasaha yo uguza amasaha bagenda kugabanyiza ya masaha noneho abase bakarusha kukureba abaskebaze bakiyongera gusubira guseka iki hasete nimwe mwamamagaye harya ngo kugafanta harya bakita ngo iki sitiro urumva karyoshye kwita sitiro none ura leka nonge mvuge nibindi ura muntu wafunguye cyano nyarudindira official namba gapira kamaboko magufi yayifuka kandi hari ifoto yiceye mu rusengero oya ni nda hanu magaza aga uzayibona nyarudindira official gusa imaze kurebwa nabantu bense bakese babasi ma nakoze ari gusaka ibice ukunze aba subscribe base bitatu 430 ubwo n'uwayifunguye ariko ambwira ko atarahembwa ariko abafana banje babambwa ko yahembwe noneho imana yaratsenze yambwa ati mwana wanjye giye kumanza nguhe mashini na kamera ni wica mu nzu yawe kuko ni nabyo ari kwitwaza ko na mashini ugira na kamera ugira ati nze kubiguha nibwo azagwa yacano yawe nyarudindire official yati nibwo azayiguha atuze ari bwuzayimusaba uwo umuretse nyarudindire ikibazo nise nibaza uzatunga cano imana yaguhaye cano iguhereza n'ameza iguhereza n'inzu inzu yo kukina mugore none uteganye kuzashyiramo imana iza amafiance w'umuzungu ukeneye ufiance w'umuzungu cyane njya mbivuga bakabipinga ariko rero ibyo nago bishoboka kubera iki bidashoboka abana b'abantu kumana birashoboka kandi imana mbwe kize kunshira mu senzi imana ibwira ko ukeneye umugore w'umuzungu niyo yanabinyibwiri kuko yaranindizize kunegera kunegiza amafiance w'umuzungu muzabasha kuvugana my friend never so much my friend never so much ubwo huvuze ngo iki nshuti yanjye ndagukunda cyane mbwira kandi kagambo good morning waramutse gutede futana nunu iki gutana futana nunu iki gutana futana nunu mwiriwe how are you amakuru yawe none se ngo kugenda biza mbwira kandi mbese mbwira banza umbwire mugiye muzamuye kuvugana ndiri kumubwira ko witwa nyarudindiri umubwira cano zawe zarizo uzayimubwira ngo iki ibyo byose ndabimenya neza kuko nabimubwira cyane kuko nawe gerageza base kano kanyima ni gukora ibitangaza nicaye ku isezerano iby'Imana ize kubikora kwiyubahisha kuko nanjye ndayumvira nkayikorera nkayubaha kandi nayo Imana iranyubaha kuko nanjye ndayubaha nyubahisha mu bantu sinyikoze isoni yise kubikora kwiyubahisha rero yigutindizira gutegera kandi kaguha ndisiza akababaro n'imuzamarira n'ibukererwe kagwa n'ubukererwe ndumva nyene kumva dutoma uzamutera nge nitwo tuntu nge numva nyene cyane wongera utusubiremo base nka dutanu twumwimerere twakuvuga ati uyu muntu rwose azahita nyemera nakabuza ngewe na ari indirimbo nateguye kera inda yandika ariko sinyemere nago nemerewe kwishora mu studio igihe kitaragera ivuga ngo ewe sinemerewe kwishora mu studio igihe kitaragera simbyemerewe nateguye n'izindi ndirimbo nzashora ariko iyo nago irimo iri ku ruhande nago irimo izo nateguye nzashora vuba ni bampa amafaranga banyuzize kuri telefone zanjye yo kuvuga ngo rero nyarudindiri nuko rero ntabwo yuzuye mu mutwe bujya yarasaze bujya rero twebwe mu bitwohereze tuzabimunyuzaho reka nshaka turebe iyo telefone ufite nshaka kugira ngo tuyirebe noneho neza
nayitumize w'umuntu nyabugogo arayibura katurebe neza arayibura kamera shatu telefone icyombo none wo nyitumiza hanze Dubai dore wa arebye ni itakise bivuye he ku muntu ncune cyo dufaranga imani kam imani ka ikimani mbwe nicyo nkora imani kam gatagendugure iki ngiki kandi numfateho nayo kuyo nushaka bishwe ninzara saka kukubiko saka kugo kubitira abazimu bakugenze igihe kirekire none amafaranga bakayoreza bayabanyuzaho ukaburi irengero ubwo bo nibande baza buri nsa bayerene bamemburo tv abancuye hariye hariye nubu ngo niho nyire bagenda banzimi ngo ariko rero nyarudindiri nawe ako kucyo ruvuga guri bukina rurumukina ne bamamagara kuri telefone mwabwo ati ndi mukinani ariko ugireka kubivuga arekera ama youtube ama youtube nayo nayacaho nze kuyacaho nago ndahitinga ariko imana ambwiye ubukeneye guhitinga cyane nago ndahitinga imana yarantsende nagiye nsima imana atinda shima imana ko imana iri kunyamamaza imana yambwa ati uburetse gato nago ndakwamamaza ati sinda kwamamaza rwose banzu kamaremo ako arufite inyota inyota gusa se nyeneye n'agaceri ariko mvuga umukere nta nuvuga ateka nkore ubundi kirazira kuzuza ikirahure oya sumizi nabaye umusiri murega nawe umunyakigali ubundi nzava mu mujyi wa Kigali njya muri Amerika ubu ugomba kuzava ikigali ujya muri Amerika cyane rwose iyo sezerano ryo urarifite cyane bari abavuga ngo nyawudindi ntabwo yuzuye ni njye manajya we ariko buri wese arigira manajya imana ni imana ginga noneho umuntu utuzuye yagira telefone akayitumiza i Dubai kubanza kwimenya iyi telefone wayiguza amafaranga angahe 35 ariko bayimaye ku kiranguzo bayiranguriye i Dubai ntabwo bayimaye yari uko bayigeze se nyabugogo yanyuze amajoro neze ko nasimukandize irimo imwe bajyamo eshatu hajyamo eshatu ariko harimo imwe iyi telefone usubije guhamagara muri Amerika irimo na WhatsApp nyine na WhatsApp irimo ushobora kunyandikira kano kanya nsizemo simukadi ijya mu WhatsApp birakunda singiye WhatsApp sukirimo irimo nese iyo yindi yukoresha iyi phone ni Tecno Popo 5 Pro iyo phone ngo niki Tecno Popo 5 Pro ariko imana arashize Popo Popo 5 Tecno Popo 5 Pro Papa na unyu jabo wisekera gusa nago kumenya ibyo mvuga rero oya nshaka kumenya ubwoko bwa telefone iyo telefone Tecno Popo 5 Pro None se je mu najiri eh tene telefone telefone popo 5 Pro ariko imana ambwiye ko ibi bidahageje ize ko telefone ya phone ushaka iyihe iyi phone ushaka iyihe telefone ya iPhone nabi bihageje ushaka kangahe ko zirimo ibyiciro telefone ya iPhone ntabwo nzi ngo ni kanga ariko izaba ihenze ihagaze muri miliyoni so uzashobora kuyikoresha koko cyane ngira telefone bwa mbere ya tace ntabwo nari mbizi ariko ngenda mbimenya ibaze kugira ngo nifungure cyane uzange nkoresheje telefone wayifunguye kuri fone yawe iyi fone zanjye yanjye cyane eshatu zose kuri fone yanjye ese ubizo cyane zose zirimo aho zirimo rwose ubuzi kuzikoresha neza cyane rwose ningira mashini na kamera nicaye iwanjye narashinze biro byanjye iwanjye niwo bizacamo neza nanjye kugura amasaha buri cyano nyigure amasaha kugera ngo abakrisibeci basi ba iki na burukunzije abasibisikaraye basi bagende biyongera ushaka kubaza ubwo urimo kubitiranya abande senzi ufite inyota reka nkongereremo ndimo kukwakira gahunda ni ukujya unywa mu rugero narirama nyimareremo
ninjye kunywa nk'abasirikare rero. Eh, iyo rugamba ruteye hariya rero nago uvuga ngo iki ndakora cyose ndakora nitonyora. Reka da akora vuba vuhite aho rugamba ruremeye ni uje. Nabonye ufite n'icyombo. De kunywa nk'abenda gupfa. Uri kunywa? Abari gusezera isi. Kandi Senyoru Dindi wigeze unywa inzoga? Oya nako ndanywa inzoga. Eh. Navuka nako nzi nuko imeze. Abazinywa mwigeze muganira? Na ba mama waba pape tuba tuganira. Oh, pape sura muganira iki koko? Eh, arankunda cyane. Bora bakobwa barankunda cyane n'uzanyishinge. Njye bakobwa barankunda. Ese kumba bwa ati nta numwe nakwemera imane za mufiyanse umuzungu. Na kugira ngo muze n'abakanyombye n'abayaka. Bara bajye kumenera marinette. Bara babasazi. Benshi bari kunga ati umva kanyombye azakwica. Biri wese umuye nawe umva nyawudende kanyombye azakwica. Nimba zanyice nimba sonje kumuza nawe. Bajye bamuza n'abakobwa nuko twiganire. Ubwo yakaye ni muhura bizagenda bite? Yaka. Yaka na kanyombya sinshaka kutwongera guhura muri munuje buba bazakugwana gusa. Kandi hari niyo satani ashobora kugusaba ukaba nawe. Kugwana n'umuntu ubundi? Oya. Ndajya kugwana n'umuntu. Ngo kurwana ryaru. Reka nako nje byo kugwana ngenda kizijwe. Kugwana sa hari inyungu irimo. Sajya bamuza n'abashaka kugwana. Ngo uri kunywa nk'uri ku rugamba. Ingo nyine wiri wi bese nyine na ibyanjye nkora vuba vuba n'umusirikare niyo mpamvu ko ari akafanta ukanyongobije se koko rero kandi ubukeneye indi oya shaka undirimbira indirimbo ntoho yawe yanjye eh ndirimbira indirimbo yawe n'indobanure kabisa n'indobanure si meza ute yawe nyine nziza ukunda imwe yamamaye yanjye se bene data mwubaye imana nshaka kugira ngo iyo ndirimbo ariko uranabyinira imana ushimwe ndareba indi uranabyinira n'imana kugira ngo imana kuko yumva n'amasengesho wayisenze niba ari n'umugore nabwo umva ibyature kabisa nuko imana ugomba kubyinira imana kugira ngo kuko niba araguhaye impano ubyinire n'imana ubyinire imana kabisa reka ngufashe iyo telefone ya touch reka mbe mbigufashije n'izi yo kugira ngo indi uyumviraho umuziki mbe ngufashije iki nonese nayifata nayo ntabwo yiye reka ngigufashe nayo kugira ngo ubyine wisanzuye dushyiremo iyihe iyi ndoro ratabaho ijuru ratabaho iyo ndimo ndayikunda cyane niyo mpamvu ugiye kubyina basi nk'umuntu utumwe si yose nshaka utambira imana kabisa ariko bijya biza kumvikana utu tuntu reka nugukize utu tuntu reka nugukize nutereke hano ndaza kuvuga nomero zanjye ma ehe utayivuze ahubwo biragukoraho sha ugiye gutambira imana hano kanyitangire tambira imana turebe nshaka kubona utambira imana ugomba kubona umugore w'umuzungu
Ese kutabyina byayo nyuko akuri byubyina Chaka kubona zambyino zawe. Nayindi ndirimbo uno nshaka uno ndirimbira yindi uno yaroza muhando. Eh. Imwe yaroza muhando ukunda. Niyo nshaka. Eh, niyo nyeneye kabisa. Yamushiki wawe. Nshaka none ugiye kundirimba none nago nyeneye kubyina. Ndamukunda pe. Eroza mando ndamukunda. Ikibazo nagize no kimbabaje. Sisi mwahuye cyagi. Yaraje nitwe nibambwira. Eh. Wabusi nago mwigeze muhura se. Ejo bunda zase. Wapi? Ntabwo bigeze bambwira azananye agera n'inyagatara iwacu wumvuka nibigeze bamamagara igiterane kirunge kibera na hano mu Bugesera nibigeze bamamagara kigutegurwa n'umuzungu none abo mu ntara hirya no hino kamamagara se ko ari igiterane cyateguwe n'umuzungu kizaba kirimo Theo na Rose Muhando wowe kutarimo ahubwo ati ntabwo mbizi yarunge haba ikindi giterane hariya bari kayonje Israel mbonye na Theo na Rose Muhando nibamamagara none avari kayonje aza kuri fose kuya nibambwira mbibyibwa n'umuntu tawanyu mari ari kuri fose kuya n'umuntu kwigenda w'umugenzi w'umukobwa bagara kuri fose kuya nibambwira njye ari kwa kabiri yaririmbye kuwa mbere nibambwira batungurwa kumba gezeho ndabwo ati ibintu mwankoze nibiki kumutambwira itubahima none umuririmbira indirimbo bahime none Kuva nubu ngubo nkaba ndi kubasaba kujya ngo munyere nomero. Kuri fusoza muhanga. Eh. Akoresha ngo ebyiri, nomero ebyiri. Muzazinyeze za WhatsApp, none barambwiye ati rero ya rudindi kubukunda Rose Muhando utagira nomero ze. Na ni kibazo na nubundi sinzi iyo uri kujya. Ndababwa ati se kuna nzimusabye akambwa ngo musenga ari uri buzime. Kuva nubu musenga katarazi atarazimaye. Nomero ebyiri. Eh, ambwira ngo abahindagure iyo zima zose rero.
none rere kagere ko fuswa kandi ariho mbarizwa unasenge barabimisha barabimisha ndaba barakuva nubu ngo abantu bahindutse ndaba barakuva nubu nayo babwiye kunyarudindire mukinisha gucyo muraze mu mwifuza mutakimubara bashatse kugukinisha mumubone ibyo akora na mumaro ikubera iki mutumira abandi bahanze baturutse hijya no hino bakaza karirimba kuri fuso koya mukabakira kandi ariwo mbarizwa nkaba nararirimba indirimbo yanjye bwite kandi bashaka ngo ndirimbe ndirimbo zanjye zibo abandi ba aba ba baserembonye baza kuririmba kuri fuso koya ba Dorcas na ba Festina hamwe n'abandi bashaka kuririmba koko nabandi bavuga ubutumwa bo muri ADPR bakaza kubwiza kuri fuso koya ubu mbonye yakurusha kuririmba none se yakwikeka hasi ese yari njewe ndirimba nka Rosa Muhanda nge ndirimba nka Rosa Muhanda kandi hano ni Dorcas ubu bakurusha kuririmba oya njewe hano ngiye kuririmba bisaba ikibuga kinini imba atari ikibuga umva abantu ndabanyuramo ikibuga bakime babonye ku nyine uririmbira mu kibuga ikibuga kinini cyane n'urusengero ahantu hagutse kuko ndirimba bite ni ndirimbo ukuri kunwara uririmba ndirimba ndirimba ndirimbo bite ni ndirimbo ukuri kuvuduka